Manager wa banki. Noneho urabizi mu rugo munsi y'igitanda cyanjye wari uzi ko habagamo n'agapisine. Nuko twe turi abahirwe. Dufashe ka bitanu, niyo ngenda ncomora mere avuye kuri banki, ariko keza ndagakara keza. Ubu ngubu nta n'ubwacomora ngo anabimenye. Kwiba ni umuco mubi, ariko ngewe ntiyatashe aravuga kari akabandari, azana akabandari kiza bitanu gusa, ubwo nzakarya mu minsi 3. Mama ni umukire. Ariko niwe mwana afite wenyine. Njyewe ndi n'ikinege. Ariko wari uzi ko papa ari umusamariya, umugabo w'umunyarwanda. Amafaranga yose muzashya ni ukuza nanjye nkajya nirira. Za bitanu mana. Ko zirakubereye nawe ukerewe kurya inkoko. Urya inkoko ukarya igi. Urateretse pe. Kambe mwaye n'iyindi shaje amafaranga ni ntinda kumutinda. Kumenya n'abana b'abakire ntako bisa. Ntabwo turi abakire, abaherwe. None wagira umugisha wo kumuhobera. Uhobera se? Uhobera umwana w'umukire. Nisinziriremo se. Oya dawe. Mbyuke se. Ngize amahirwe ndakubona. Naho ubundi se. Wamuha amafaranga nkajya kwigurira igihembwe kiba kirananiye. Umunyarwanda. Ese uyu mubyeyi ntabwo we wari kuvugisha? Nshaka amafaranga yo kugura umunyu n'amavuta. Byose byashize. Mbese ko ari kugusaba amafaranga yo kugura umunyu bite bimeze bite? Nta mafaranga mfite pe. Genda rero. Uyu niwe mama wambwiraga ngo ukora muri banki. None se ko ari kugusaba ni umugore wawe? Uyu ni umuntu yemerera kuzajya nafasha mu buzima bwa buri munsi, ni umuturanyi ukenye duturanye. Nawe koko uri kunyihakana ndi mama wawe? Jewe uri mama? Ndi nyoko. Mwana nabyara. Mugeze n'igihe cyo kwihakana ababyeyi banyu. Hari igihe waba wambonye nsa n'umuhungu wawe, ariko ntabwo ari njye. Wanjye ariko ni wowe. Jewe? Njye sinakwibesheho. Ndi mama. Uri umuhungu wanje. Ko mwazajya murateka imitwe neza ubu. Imitwe zibayiteka bati ndi umwana wanje narakwibyariye gutyo. Wambyaye ko nakuzi. None uri kwihakana. Ewe ndi umwana w'Imana ni nosikana. None abana basigaye barihakana n'ababyeyi babo. Iyo mitwe genda urebera hano yararayitekera umwana wawe. Ubwo sibwo ni ukubera. Kugira ngo bataguseka kubona mwayi. Jewe wakubyaye uri kubona ndi umubyeyi mubi. Ufite ijisho rimwe uri mama. Nubwo urukundeba mfite ijisho rimwe, ariko ndi mama wawe narakubyaye. None si niba uri mama. Igipande cyo kwa muganga cyanjye. Igipande cyo kwa muganga ndagifite ariko uri umuteye kamufashe. Wewe banasabana. Wewe nibabyare None si ntabwo ari mama wawe. Kuri kubona. Igipapayi cyabyara vuga. Cyakwera aho vuga. Uri ntabwo ari mama. Ubwo rata ariko hari ukuntu abantu babona. Hari ukuntu basaga. Hari igihe naba nsa n'umuhungu. Hano yambwiraga gukora muri banki. Uri kwanyibesha mu muhungu. Ariko abahungu b'iki gihe ntabwo ntibashira amakenga. Ntabwo ari mama. Usigaye mwihakana ba mama wanyu. Mvaje kubona bitazavamo. Wasanga ari mama wawe ukaba waje utu twenda wasanga wanatwambiye ahantu n'ubwo bukwe. Fata n'ubufaranga bwawe wampaye. Akira. Akira. Reka reka nawe bagiye gukundana n'umuhungu w'imbobo. Reka reka. Zabaze ntabwo imivugo igiye kumurikirana. Mama ndamwanyina. Ntabwo nzaterete umuntu wese ubonye mama ahita acika intege. Reba nk'uyu mukobwa ukinze. Mama nzamwice njye ndavuga ko ndi imfubyi. Nzabigenze. Kangere mu rugo ndakwereka ibyo ndamukunda. Ndamukorera akantu. Igihugu kiravuka. Ngwino hano. Urabure manuka. Urareba ibintu ukoze. Urareba ibintu ukoze kweli? Urareba ibintu ukoze? Narakubujije kuzajya ntago ndi umwana wawe. Ntuzagaragaze yuko tunaziranye. Reba ukuntu umeze. Usanze ndi kwiteretera. Ma ibintu ukoze urabibonye koko? Oya nkoze iki kuri kuvuga ngo nkoze nabi nkoze iki? Uraje unyisabishwa amafaranga. Sinakuyanangirije ntihazagira umuntu umenya yuko ari we mama wanjye. Ariko reba usanze ndi kwiteretera umwana namubwiye yuko mvuka mu bakire uraje ngo wampaye 500 wampaye 500. Ese ubuzi yuko utarajya ugomba kuzana amafaranga nkagura umuntu. Ibyo si birakureba. Nge nakubwiye wari urajya no kwiyindikisha ngatandi kuyaguha. Ariko ngomba kukubwiza. Ceceka. Ceceka sinaceceka kubigenze gute. Ugomba kumpa amafaranga nkagura umunyu tugateka tukarya. Ubire bitari umunyu. Ntaho byashoboka. Uko bigiye gushoboka. Ubu maze iki? Oya ubu mariye iki uri umwana waje ku buryo nagusaba n'amafaranga yo kugura umunyu ukanga kuwumpa. Buriya biba byagenze gute? Reba ukuntu usa. Ubonye uriya mukobwa twe duhagararanye ariko. Sana urabizi. Ubuzi yiko mba ngenda nirukanka ndi gucincuro n'ikuruha ndi kugira gute kugira ngo ubone ibyo uraruriye nawe nugeraho urangiza ubijanira abakobwa uje gutereta. Ubu nta rusoni ufite. Soni ry'icyo ariko ma. Uzi kuriya abonye udafite n'ijisho ahise avuga mana yanjye. N'amafaranga narimo wayuzi ko yansubije akavuga ntiwamubera amaboko. Kubera iki? Umeze gute? Oya nta kibazo ariko. Namubwiye yuko ukora muri banki none dore uwo muntu ukora muri banki. Uzi n'ikindi nta nubwo nzajya kubana nawe. Ngiye gufata utwanjye uzarinda gupfa ntagarutse na hano muri uru rugo. Unkozaga isoni. Umva mwana uransebyaga uzankenera akanshuro ka 100 kandi uzanshaka ndi nyoko ndi muba ariko ndi nyoko. Ariko uzi ko mfite inkovu nyinshi ku mutima z'ukuntu abantu bagenda bamenya mama wanjye bagasigara bari kumvuga. Bakugezeho. Ndeba ubu nibwo bwa nyuma twongeye kuvugana amaso ku maso undeba. Zarinda gupfa nongeye kugaruka hano wa mukecuru. Nturi mama akugira ngo ukenere zakenera amafaranga ngege kugusiga mu rugo nigiriye mu mujyi. Kandi nkazakubona aho nzajya. Genda kubwe ntukiri mama. Ntukiri mama aho kugira mama umeze gute napfa kagira inzara. Ntazabona na telefone yawe mpamagaye. Nzayotsa. Nindabuka nakurose. Nuburiri nakoteye nzagutwika. Aho nyuze rwose ngo nyina wa mugenzi utagira ijisho. Abakobwa baranyanze hejuru yawe. Abajama bose bancitseho. Uzareba undi mwana ubyara, uzakumira umwana. Njye ndi umunyamugi. Kandi nugira irungu zambaze yo mu ijuru. Ntabwo nyiri size yawe. N'undi munsi nkuranga mimerere umuntu. Ngenda ngiye mu mujyi, ngiye muri ghetto. Aho nzaba ntagufite, umuntu atabona yuko uri mama. Reba ukuntu umeze ariko urebe n'ukuntu umeze. Kubona ari aho duhuriye. Ishavu wanteye. Mazi. Abakobwa baranyanze bancitse mufite mama kajisho moya. Shamana. Mana yanje. Aya marira ndi kurira. Uyu mwana mana uzamundinde. Kuri pe. Mana yanje umwana kuko ntishyura umutwe wuce. Uzandebe mwana niwe muragije mwana. Uyu mwana niwe nsigaranye wenyine ariko mana uzandindira uyu mwana arananiye pe. Umwana burana ukubera iki? Mana uzamundindire uri kubona se yarapfuye niwe nari nsigaranye ndi kumwe nawe none mana uzandindire uyu mwana. Iriya bizinesi ndi kubona itarimo kugenda neza. Nkuko nakubwiye kare rero, nta bizinesi yawe ndi kubona muri iyi minsi abantu bose barabyandikiyemo barabigiyemo, wahindura. Uzi igitekerezo se nari nagize, numvaga natangira indi bizinesi ariko ukabimfashamo, nkajya ncuruza amarikeri ava hanze, nkajya ndanguza nyine abantu b'inaha. Inzoga se? Yego. Kandi inzoga zibamo akantu cyane cyane, inzoga zigira inyungu iyo itiza yihuse, nta bintu byo gutegereza. Kandi wayishyira no mu mujyi cyane. Ziba angahe? Ko nabonye inzoga zihagaze. Numvaga twashyiramo nka 30,000. Dushobora kuzahita ziboneka 18. Noneho mwereke inzu kuyikodesha, ariko wacuruza ari wacuruza? Oya, ntabwo wari umucuruzaga amafaranga. Shaka. Reba. Urabona hano imbere ya Goyiko kwa Rukara hari indi miryango mishyashya. Baracuruza amarikeri. Ubwo se ntihabura? Tubafashe iki mama? Ngiye kureba umuhungu wanjye utuye muno muri kino gipangu. Ngo? Umuhungu wanjye utuye muno muri kino gipangu nawe? Ntabwo ndi kumva neza. Umuhungu wanjye niwe ndi kureba. Ntabwo. Sheri! Kuvuga ngo shaka umwana wa mama wawe ni imfunguzo zindi. Sanze ari iki? Cyaza n'abaguhishije ishuri. Genda ujye kureba. Reba ibiki? Umva uretse uretse. Ah, please. Ni ibiki bigukuye muri me? Cya gikecuru wasanga kije kumvungira na none. Ntasoni. Nzi njya kukureba. Ureba nde? Nakubwiye ngo iki? Ugomba kuza kureba umwana wawe. Narakubuze. Kuva mu cyaro nabuze amagambo nakubwiye. Koko mwana we waranyanze, ni ukuri waranyanze urunuka ngo ntonde inyoko. Sha ntago uri mama we. Nta na rimwe. Nabambera mama. Njye narakubwiye. Uziko nari narabuze umugore nshaka kube hejuru yawe. Buri muntu wese yakubonaga akagutinya. Yarameze gutyo. Rero umeze gutyo. Iyo iyi niyo mpamvu wari uzanye. Ubona yakwinjira muri iki gipangu. Umva n'undi munsi azongera kubona ukandagiye hano kuri aka gakaraso kanjye. Nzava nta n'iryo rya kabiri nzarikura. Nongeye kugaruka hano. Mwana wa narumiwe ni ukuri kw'Imana, ndagiye urabeho bayi ntuzagaruka muri ibyo bipangu byawe, uzabibemo neza. Mana, dore Bibiliya ndayirambuye Uwiteka Mana ishobora byose, uzandindire umwana wanje Mana, umuhe imirimo myiza akore Mana, azagaruka ndebe. Mana dore ubu turi gusenga, ndi kumusengera kugira ngo uzamukomeze mu ibyo yagiyemo byose. Mana ni wowe uzamurinda, yakoze Uwiteka uko byumvishije Mana. Umukecuru wa hano yagiye ko ndi kubona asa nabi, yagiye guhinga. Wiki? Yagiye guhinga? Yego, ntabyo nzi. Ibiki? Mukecuru? Karangiye. Hagati? Yego, ntabwo yapfuye. Yagize ati yarapfuye uko kuri gushize. Banamushinga hari inyuma. Nakumira koko ntabwo yagize. Yarapfuye. Nabimenye. Yego, wari urabibyirwa n'iki? Uwo mutaye ukagenda. Yewe yarapfuye kararangiye, twamushinga hano inyuma. Byararangiye. Byararangiye. Ahubwo umva tugiye ruvanga dore ngubu akira urwandiko yasize yanditse, uzarusome ururebe. Mama yarapfuye kararangiye kananigendera. Mama yarapfuye rwose. Sigara. Mama yarapfuye. Namusabye imbabazi. Mama cyane namusabye imbabazi. Mwana wanje nkunda cyane, kera ukiri mutoya wowe na papa wawe mwakoze impanuka, papa wawe ahita apfiraho, wowe uvamo ijisho. Nanze yuko ukura ufite ijisho rimwe, mpitamo kuguha iryanje, kubera ko nabonye ko wakura bagusereza, ukurana ishavu. Kuva kera wakuze urebana ijisho ryanje. Mwana wanje nkunda, nta kintu kinshimisha kuri iyi si nko kukubona uri muzima. Yari mama wawe ugukunda, Imana ikomeze ikurinde. Mama we! Mama! Mama we! Ntabwo wagenda gutyo utambabariye. Mama we! Ntabwo wapfa gutyo utambabariye. Mama we!